ubuyobozi bwaha niyo ugiye kubushaka ntago ubona ubu se nk'abaraye barwana barwaye muri iki gitondo babonye umuyobozi abakemurira ikibazo aba baturage batuye mu mudugudu wa Gashyushya akagari ka Busanza umurenge wa Kanombe bavuga ko babangamiwe n'abayobozi b'inzego z'ibanze ngo dore ko iyo habonetse ikibazo kugira ngo uzitabaze umuyobozi uwo ari we wese ngo kugira ngo azagutabare biba ari ingora bahizi ngo dore ko ashobora gushira iminsi ine ngo nta kintu na kimwe aragufasha batunga agatoki kuva ku rwego rw'akagari kumanuka ukagera kuri mutwara sibo kuko nta kintu na kimwe bitaho ngo nyamara muri aka gace yakunda kugaragaramo urugomo akenshi ruterwa n'ubusinzi bityo bakabona ko ubuyobozi bwanga bwagakwiye kongeramo agatege ubuyobozi bwaha niyo ugiye kubushaka ntago ububona ubu se nk'abaraye barwana barwaye muri iki gitondo babonye umuyobozi abakemurira ikibazo ni nk'aho nta bayobozi bahari hano abayobozi b'inahasi tujye tupfa kubabona si tuzi iyo baba urakubitwa wajya kumushaka muri kimwe utaramubona noneho barya ruswa ubundi bo batunzwe na ruswa nta kazi bagira nta mafaranga bagira arakubona na 20 abanyerondo babiri badukubita buri munsi arakubona na mafaranga agata kwitambika nk'irangamuntu irihe kandi iwanyu arahazi mu baturanye akabara kukubisa akenda kukwica abagakoka amafaranga nibo bajura abanyerondo b'indaya nibo bajura nta n'ibisamba gusa ni indaya urumva noneho ibiyobyabwenge ubundi byose ibiyobyabwenge by'inama muri Kanombe ahangaha hano bibarizwa iyingi ni zone ruje aba baturage bakomeza bifuza ko ngo bahindurirwa abayobozi cyangwa se bakaba bakongera kwibutswa inshingano zabo nk'uko babyiyemeje twe turifuza ko batwegereza ubuyobozi hafi bakanabahindura abayobozi bakomeza kubarambirwa ku murongo wa telefone ubwo twahamagaraga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanombe bwana Nkurunziza Idrissa yakupaga telefone yacu ubwo twitabazaga umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Busanza nawe atubwira ko ari mu nama kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru nta kintu na kimwe yari yakadutangarije aba baturage bavuga ko ibibazo bikomeza kugaragara muri uyu mudugudu wa Gashyushya ngo biterwa n'uko nta buyobozi buhamye buri muri aka gace ngo bityo babongereyemo izindi mbaraga mu bijyanye n'imiyoborere ngo aka gace nako katuza kagatungana ndetse n'ibiyobyabwenge bikomeza kugenda bigaragara muri aka gace bikaba byacika burundu njye ndi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali n'abaturage bo mu bice bitandukanye bigize akarere ka Rutsiro bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ibikorwa by'urugomo ndengakamere ubujura bwa kiboko ngo harimo no kubapfumuriraho amazu mu ijoro tubangamiwe n'abajura abasambo yaraje bwa mbere yiba umuhungu harahepfo njye akaza agasanga ndahari akaza agasanga ndahari none hajya ku muhungu hano hepfo kwategeka amujyana yangamundu amujyana n'igikapu cya muramwe cyari gihari cya 15 arakijyana ubwo yaragarutse ubwa kabiri njye waraza asanga turi hano mu kawa abura uko yoza hano mu rugo ajyayo tegeka bari nawo bamwirukaho tumufatirira mu mugezi icyo ntitwaraga ikubise imana iragihana cyanagezeho kirapfa ni no ruguru navuye bari kuvuga ngo hari abo bafashe b'ibyo bigori bapakiye mu mifuka bakikorera no ku manwa ngo bakajya kugurisha baramahele bakayiba gutyo nyine bari kuza bagapfumura inzu bakatwiba amaradiyo ibishyimbo twakatwejeje bakatujyana tugasigarira aho ngaho uyu muturage aganira na BTN TV yakomeje tubwira uburyo umusore yaje mu isura y'umuntu ushonje ngo maze bakamuramiza amafunguro ngo maze mu gihe bagiye gukorera ikawa ngo agahita biba hari uwundi nanone wari waje anyiba komanywa izuba riva njye niko banyibaga wano yarangiye imyenda y'imikanyana nayo naguze 2020 ku gakere ndi gusezerana na muzehe sha tumuhe ibiryo tumaze kubimuhatuza hano mu kawa noneho tukaganira na muzehe ngo mbe muzehe ngo ariko kiriya ni igitera hamwe noneho nanjye ngavuga ngo niba ari igitera hamwe kirabazwa ngo ni kiryo kigende cyongcangara noneho turi mu ibyo umuhungu imyenda yayitondoye yayikubise mu rwarukoti rwe yarangije arasohoka nako turaza duhagarara hariya ngo yanga ibyo mu ngore ye nani gucyo ibyo mu ngore ngo nzagaruka kubashimira ngo ndibuze kubashimira naho imyenda yayipakiye ngiye kureba umupira gw'imbeho ha ndio nasize ya myenda nzanga umbe
Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo batiye impungenge n'umutekano wabo n'ibyo mu ijoro ngo kuko abitwikira ijoro bakabapfumuriraho amazu bashobora no kubagirira nabi. Eh agusanze mu kamubwira amagambo menshi yahita gutema kuko nawe ubona ko ndakibe bimubyiye yahita gutema. Nanone bakomeza bavuga ko ngo ari ubwo bafata bamwe mu basambo babibye ngo bakababazwa nuko bashikizwe inzego z'ubuyobozi ngo maze bagaruka bagatangira kujya babatera ubwoba. Bari kubarekura ngo noneho nibagaruka kiratuma batadushahura. Baraza bakavuga ati uzongera kuvuga tuzakwica. Kwarutagira ubaza. N'umuyobozi ko amubwira yakubaza ngo mbe wafashe nde. Bakomeza bavuga ko ngo bahisemo kujya babyihanira ngo kuko iyo babishikirije inzego z'ubuyobozi ngo badahanwe nk'uko babyifuza. Ni mu gihe kurindi ruhande rw'abaturage bavuga ko ngo ibyo bitari bikwiye ahubwo bagakwiye kubashikiriza inzego z'ubuyobozi zikabakanirira ubakwiye. Twaragikubise na kiratu kugigira ndamutse ngibonye nahita mpamagara mudugudu bakagifata tukamukubita. Bajye barabakubita wenda bagwara ingoni bazajya babigabanya hari bamukubise akaremba yabigabanya. Oya bagomba kubafata si babishe ahubwo bakajya babakubita cyangwa se bakabafunga. Hari natwe twatekana ariko bakareka kubica. Ku murongo wa telefone itangazamakuru riganira na Murekatete Trifuzi, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yasabye abaturage kwirinda kwihanira ahubwo bagatangira amakuru ku gihe kuwo bakeka kugira ngo inzego zibishinzwe zimukurikirane. Kugira ngo icyo bakwiye kumenya nuko kwihanira bihanwa n'amategeko. Iyo umuntu akekwaho icyaha ashikirizwa inzego z'ubuyobozi yamuri inzego zibereyeho. Gurura niba harimo abantu bakihanira twabwira ko ibyo ngibyo bitemewe ko bihanwa n'amategeko bakabyirinda ahubwo bakajya batangira amakuru ku gihe yaba ku bakekwaho icyaha ndetse no gukumira ibyaha bitari byaha. Mu bisabwa n'abaturage ni uko umusambo ufashwe yanwa by'intangarugero ngo bitere kumufunga iminsi mike ngo arekurwe ngo kuko usanga aribo barekurwa bagakora amahano ngo ibyo bigafatwa nko kwihorera babihimuraho. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Ibyangwa by'ibiraro byubatswe nk'uko inzu ikiraro cyanjye cyari cyubatse. Nta cyumba, nta kintu gushira. Uko ibindi biraro nubatse nk'uko ibindi biraro byubatswe, ndaza kugutembereza nk'uko ibindi biraro byubatse. None mu mbarizi ubuyobozi impamvu njye bansenyera kandi biraro byose byubatswe kimwe. Vaziri wungutse timamu ni umuturage utuye mu murenge wa Jabana mu kagari Kangirike. Kuri ubu baravuga ko ibyo yakorewe n'inzego z'ubuyobozi ngo ari agashinyaguro ndetse no kumurenganya by'indengakamere, ngo nyuma yaho bamusenyeye inzu yari amaze kuzuza muri kano kagari, ngo kandi akaba yari yarabiherewe ibyangombwa n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali. Natse ubuyobozi cyangwa cyo kubakira ikiraro cy'amatungo ubuyobozi burakima, nta nubaka ubuyobozi bureba ndetse bukajya bunansura. Maze gushyiraho amabati nta kintu bigeze bambwira byibura ko nanyuranyije n'amategeko. Nageze ku kazi ngiye kubona mbona baje barambwira ati ngo bari kumusenyera. Ariko mu gitondo nahuye na executive w'akagari anyaka icyangombwa ndakimwereka ambwira ko nimwohereza kuri WhatsApp. Executive w'akagari ubwo ndagenda ngo bambwiye ko bari kumusenyera ngeze mu mujyi. Niko guhamagaza itangazamakuru rize mbireka karengane nahuye nako. Kandi mu by'ukuri abo bahaye ibiraro ibyangwa by'ibiraro byubatswe nk'uko inzu ikiraro cyanjye cyari cyubatse. Nta cyumba, nta kintu gushira. Uko ibindi biraro nubatse nk'uko ibindi biraro byubatswe, ndaza kugutembereza nk'uko ibindi biraro byubatse. None mu mbarizi ubuyobozi impamvu njye bansenyera kandi biraro byose byubatswe kimwe. Harimo ikibazo cy'akarengane. Nifuza kurenganurwa bakama ibintu byanjye batwaye amabati. Abaturanyi batimamu nabo bashimangira ko ibyamukorewe atanamenyeshejwe kuko ngo ari agahinda ndetse no kumurenganya, ngo kuko ubuyobozi bwakagombye kuba bwaramwandikiye cyangwa se bukamusenyera yabanje kumenyeshwa, bityo ngo ibyo yakorewe bikaba bidakwiye. Byagenze ubuyobozi bwakomeje buza gutyo tukabibona gutyo bisanzwe tukagira ngo na ntabwo bizakomera ngo bigere kuri uru rwego. Gusa biratubabaje, ntabwo ibi bintu bidushimishije. Akarengane karimo cyane kubera ko ibyangombwa byose bamuhaye yagiye abyereka ubuyobozi umwe na umwe bukaza bugakata bukagenda bukamureka bakomeza kubaka. Ubwo urumva ko akarengane karimo. Icyo twifuza ni uko yahabwa ubutabera hanyuma bakamukurikiranira ibye.
kibazo cy'umuturanyi wacu tukimenye mu masaha yine yatangiye fondasiyo bwa mbere ayibikaho arayihorera bamuha ibyangombwa atangira kubaka buri muyobozi wose w'akagari barahageraga rero uyu munsi mu gitondo nibwo hageze gitifu w'akagari yamubajije icyangombwa yakimweretse muri telefone amubwira ko aza kukimwereka kumvaga nta kibazo inzu yari yuzuye rwose yari yuzuye bagumye bamubwira ngo ari kubaka indi nzu ariko uri cyari ikiraro kuko nta cyumba yigeze ayikatamo yari nini nzu nini cyane twe rero nk'abaturage byadutangaje ndetse byanatubabaje cyane kuko ibikorwa byahakorewe abakecuru barize abantu bumiwe icyangombwa rwose yari agifite ibi bintu bitagakwiye kugenda gutya kuko umuturage wayihapokereje byinshi inzu ijya guhaguruka ikuzura amafaranga bagiye ari menshi rwose ibi ni ukurenganya twabonye akarengane gakomeye. Jeannette umukozi w'umurenge wa Jabana twavuganye ku murongo wa telefone yashimangiye ko ibyakorewe Timamu nta karengane karimo ngo dore ko yasabye ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ibyangombwa byo kubaka ibiraro agahitamo kujya kwiyubakira inzu yo guturamo ikindi ngo akayubaka ku butaka bugenewe ubuhinzi hatari mu miturire. Nitwa Mukamunyaga Jeannette nshinzwe ibibazo by'abaturage ariko nasigariyeho umunyamabanga nshingwabikorwa ari muri konje y'ukwezi yari afite ibyangombwa kuko bitangwa n'umujyi kuko hariya yubatse hari mu buhinzi yahawe icyangombwa cyo kubaka ikiraro nyuma aza kurengera akora inzu ubona ko ari yo kubamo kuko ibyo yari yahawe ntabwo ari byo yakoze byagaragariraga amaso nubwo twayikuyeho ariko amafoto turayafite ubwo rero byabaye ngombwa nyine yuko bikurwaho kuko abayihanangirijwe abayakurikiranywe abayagiriwe inama kuko bamukurikirana ku nzu ikiri hasi. Aha kandi akomeza atanga inama ku bandi baturage bashobora kwitwikira umutaka wo gusaba ibyangombwa byo kubaka ibiraro bakiyubakira inyubako zo kubamo. Twaza biriya byangombwa byo kubaka ibiraro bagakora inzu ku buryo ahari amatungo ugatekeka wayibona ihagaze ukibaza niba hari bujyemo abantu aribo babaye amatungo bikagushobora barabyitwaza ariko ntabwo twakomeza kubigenderamo rwose n'abandi batuye muri Jabana babyumve igihe cyose batazabangiza ibyangombwa bahawe mu nyubako runaka yaba ari no gutransforma guhindura yaba ari no guhindura igisenge yaba ari n'urukuta azajya arenzaho gatoya azajya bibazwa kandi abihanirwe. Abaturage batuye muri kano kagari kangirye bavuga ko ino nzu atari yo yonyine yubatswe muri ubu buryo ngo kuko kuri uyu musozi inzu zose zihubatse hafi ya zose ari zifite ibyangombwa by'ibiraro bagasaba ko hatakagombye kuba karengane ahubwo hakorwa ubugenzuzi bwimbitse ku nzu zubatse muri ubu buryo batarobanuye ku butoni. BTN TV mu kagari kangirye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo Ndindahiro Valensi Papi.